Murakoze cyane rero, murakoze abamaze kuboneka uyu munsi. Tugiye gukomeza icyigisho cyacu mu ngingo y'uyu munsi. Ingingo ya none ikaba ivuga ngo kwizera imyuka mibi mu minsi y'imperuka, umugabane wa kabiri. Ejo abo twabanye mu cyigisho mwarabibonye ko twabonye umugabane wa mbere, kuko twagize ingorane nk'uko nari ndimo mbibabwira mu kuwufata ngo tuze kuwushyira kuri YouTube, uza aza kubaho ikibazo. Ariko ibyo twaganiriye rero, twabonye ko mu gihe kizaza, mu gihe giheruka, hazaba hariho ubushukanyi bukomeye cyane mu minsi iheruka. Satani azahindura amayeri menshi, azageza n'aho azura abapfuye. Umuntu agire gutya abona umuntu we azi ko yapfuye kera, agire gutya babonaniye mu muhanda cyangwa se mu nzira, kandi baravugana akamubwira amakuru rwose baziranyeho. Ariko uwo muntu ntabwo azaba ari we, ni Satani uzaba wihinduye mbega mu bantu bacu. Azakora rero ibimenyetso n'ibitangaza bikomeye cyane, cyane cyane ko nawe azihindura Kristo wagarutse. Niko tujya tubibona no mu gitabo cy'intambara ikomeye. Muri uyu mugabane wa kabiri rero baratubwira ngo ibyiringiro byacu by'agakiza bishoye imizi muri Kristo. Ibiganza bye byavuye amaraso biturarikira kwemera igitambo cyatanzwe n'agahato ku kiguzi kitarondoreka. Vuba bidatinze Kristo agiye kugaruka kujyana be. Dusoma muri Tito, mu rwandiko rwa Tito igice cya kabiri umurongo wa 13. Ahangaha hita kugaruka kwa Kristo, ibyiringiro by'umugisha. Ahangaha nk'uko tubizi, ubwo Pawulo yandikiraga Tito uyu nguyu yari umusangirangendo wa Pawulo, uwo n'umwana yabwirije ubutumwa bwiza, n'ivugabutumwa Pawulo yakoreye mu kirwa cya Kirete. Hanyuma rero abo umunyamahanga mu by'ukuri winjiye mu itorero, ndetse atanakebwe, atanagombye no gukebwa nk'uko ubundi Abayuda bashakaga ko abantu bose babanza gukebwa. Iki kirwa rero cya Kirete kiherereye mu nyanja ya Mediterane, ni hafi urebye mu by'ukuri y'igihugu cy'Ubugereki. Pawulo rero niwe wanditse ruriya rwandiko. Amateka agaragaza yuko uyu nguyu Tito yari umukuru w'itorero wa hariya ku kirwa cya Kirete, akaba yari umwizerwa rwose w'intumwa Pawulo yagiye amutuma muri za misiyo rwose nyinshi cyane zitandukanye, ndetse yigeze rwose no kumujyanahereza muri gahunda yo kujyana inkunga yari igenewe abizera b'i Yerusalemu. Tito rero yari umwana mu kwizera wabyawe na Pawulo, cyangwa se umwana mu by'umwuka. Bwa nyuma na nyuma, aho Bibiliya cyangwa se isezerano rishya rivuga kuri Tito ntabwo rimuvuga cyane, ndetse n'igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa kigenda kivuga abigishwa ba Yesu, intumwa, abasangirangendo b'intumwa mu murimo w'ivugabutumwa, ntabwo kigeze kimuvugaho. Ubwa nyuma rero aho avugwa ahangaha naho yoherejwe ahitwa i Dalmatia mu gihugu cya Yugoslavia yo mu bihe bya vuba, mu cyahoze ari Yugoslavia. Tubibona mu rwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya kane umurongo wa 10. Burya ibi bihugu tubona by'i Burayi bifite andi mazina byitwaga kera, akenshi rero ni byiza kuyahuza na hariya Dalmatia, tukamenya ko ari iki cyitwaga Yugoslavia cyavuyeho nacyo mu minsi mu myaka itari myinshi cyane ishize. Aha rero ntabwo Tito yongeye kuvugwaho byinshi, ariko Pawulo rero yamubwiye ati dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye. Ubu ngubu ni ukuvuga ngo abakristo kuva kera kose, ibyiringiro byacu, amaso yacu nta handi ategereje. Abakristo turiho dutegereje gusa ko Kristo azagaruka, niho ibyiringiro byacu biri, mbega nicyo dutegereje, kuko tuzi yuko ariho azasohora ibyiza byose, ni naho no gucungurwa kwacu kuzaba kusohoye kuzuye rwose. Ibaze iyo Kristo aza akaducungura akadupfira ku musaraba ntagaruke, ntihabeho umuzuko, ntihabeho no kugaruka.
Ese uko gucungurwa cyangwa agakiza turirimba kari kuba kamaze iki? Dutegereje rero ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Ibi rero bivuze iki? Bivuze yuko tugomba kuyobora ubuzima bwacu n'imibereho yacu tuyiganisha ku kugaruka kwa Kristo. Umunsi wose ibyo dukora byose, imibereho yacu bigomba byose kuba bijyanirana dutegereza ko Kristo yenda kugaruka. N'ibibwirizwa byinshi tugomba kuvuga kenshi ku kugaruka kwa Kristo. Itorero ry'Abadivantisite umunsi wa karindwi rizwiho yuko ni itorero n'ubundi n'Abadivantisite n'abategereje. Abadivantisite ni ukuvuga ngo ni abategereje kugaruka kwa Kristo ariko baruhuka umunsi wa karindwi, kuko hari n'abandi baruhuka bategereje kugaruka kwa Kristo ariko bataraba umunsi wa karindwi, cyangwa se hakaba abandi b'umunsi wa karindwi ariko batibanda cyane ku kugaruka kwa Kristo. Dutegereje rero ni ukuvuga ngo imibereho yacu, ibyo dukora byose n'ivugabutumwa ryacu, ni aho ngaho riganisha akenshi. Turakomeje rero kugaruka kwa Kristo rero kwiswe ibyiringiro by'umugisha, kuko mu gihe giheruka isi mu by'ukuri mu bihe izaba irimo umwijima ukomeye cyane izongera kubona umucyo, izongera kubona umunezero ari uko Kristo agaruka. Ibihe byo gucika intege, ibihe by'umubabaro, kanya barimo batubwira abavandimwe bamwe tujya tunigana muri ibi byigisho bagiye bapfusha bo mu miryango yabo, ibihe byo gupfusha, ibihe by'agahinda no kubabara byose bizaba birangiye. Ahariya niho dutegereje ko bizarangirira. Ku bw'ibyo rero ibyiringiro bya Gikristo nta handi biri, nta handi dutegereje ubuzima, nta handi dutegereje umunezero usibye mu kugaruka kwa Kristo. Umugambi wa Satani ni ugusenya ibi byiringiro rero, nicyo aba agamije ngo azakora ibitangaza n'ibimenyetso n'ikintu cyose gishobora kuyobya abantu kikabakura ukuri kwa Bibiliya no kugakiza kabonerwa muri Kristo. Waho niho kwihangana kw'abera kuri bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera mu kwa Yesu. Aya magambo yo tuyasoma mu Byahishuwe igice cya 14 umurongo wa 12. Mu ntambara iheruka Satani agiye gukora uko ashoboye kose ngo abuze abantu kwitondera amategeko y'Imana cyangwa se kugira kwizera mu kwa Yesu cyangwa se ngo babuze byombi. Niyo mpamvu tugomba kwitondera inyigisho iyo ari yo yose kabone n'ubwo yaba iherekejwe n'ibimenyetso n'ibitangaza, kuko izo nyigisho zishobora kutwambura ibyo bimenyetso biranga itorero ryasigaye. Ni ukuvuga ngo itorero ry'Imana ryasigaye, itorero ry'ukuri ryasigaye ririho muri iki gihe giheruka. Iyo bavuze ngo ryasigaye ni ukuvuga ko ryarokotse kurindi torero ryayobye, nicyo bishatse kuvuga. Itorero ry'Imana ryo mu gihe giheruka rero rizaba rirangwa n'ibintu bibiri, ari byo kwitondera amategeko y'Imana kandi no kugira kwizera nk'ukwa Yesu. Badusabye gusoma muri Matayo igice cya 24 umurongo wa 23 kugeza kwa 27. Matayo 24 umurongo wa 23 kugeza kwa 27. Bibiliya ivuga iki? Aha ngaha ni mu byo kugaruka kwa Yesu. Matayo 24 umurongo wa 23 kugeza kwa 27 aravuga ngo icyo gihe umuntu nababwira ati dore Kristo ari hano, n'undi ati ari hano, ntimuzabyemere. Uko abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka. Dore mbibabwiye bitaraba, nuko nibababwira bati dore ari mu butayu ntimuzajyeyo, cyangwa bati dore ari mu kirambi ntimuzabyemere, kuko nk'uko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera aho rirengera, niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba. Yesu biyababwiye byahise binasohora na nyuma yo gusubira mu ijuru. Hahise haduka abantu benshi cyane, benshi biyita ba Kristo bagarutse, bagenda bakora ibitangaza, bajya mu butayu, bajya hehe, barabonekera abantu. Ariko yari yarababwiye ati nk'uko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera aho rirengera, niko no kuza k'umuntu k'umwana w'umuntu kuzaba. Yesu naza azaza aturutse iburasirazuba, niko n'umuja w'Imana Elena White nawe yabyeretswe. Iburasirazuba hazaturuka agacu kirabura kangana n'igice cy'ikiganza cy'umuntu,
maze kaze katwegera ndi tujya kubona tubona umwami araje aratungutse hanyuma rero arangurure ijwi ry'Imana kuva iburasirazuba burya mu mvugo ya Bibiliya ni ukuva ku cyerekezo cy'Imana ni ukuva mbega ku cyicaro cy'Imana Yesu rero azaba aje atungutse iburasirazuba twese niho tuzahanga amaso niho ijwi ry'Imana rizavugira ku buryo umuntu wese aho azaba ari azareba iburasirazuba nuko rero nk'uko umurabyo nk'uko izuba rirasa rikaza ahantu hose rikagenda rikwira hose niko no kuza kwe kuzaba abantu bose tuzamubonera rimwe na mbere y'uko agaruka rero biriya bintu byabayeho nyuma y'uko asubiye mu ijuru bizongera bibeho hazabaho abantu benshi biyita ba Kristo na Satani nabikomojeho Satani nawe ubwe azigira Kristo wagarutse azure n'abapfuye akora ibimenyetso bikomeye azure n'abapfuye duhure mu muhanda pe abantu tuzi ko bapfuye kera aza guhakanira kubwira ati reka reka ntabwo nigeze mpfa ahubwo baribeshye burya wasanga atari nanjye bashyinguye Satani nawe yemeze ngo abantu ko yagarutse ngo abantu bagende barimba ngo Kristo yaje Kristo yaje Kristo yaje ariko basomye Bibiliya abazi ubuhanuzi bwa Bibiliya ntabwo iki kinyoma kizadufata kuko tuzi ko azaza nk'uko umurabyo urabirisa iburasirazuba ugahinguranya ukageza iburengerazuba twese tuzamubonera rimwe isi yose izamubonera icyarimwe ariko uyu nguyu bazajya bamwerekana kuri televiziyo ari i Paris ubundi bamwerekane ngo ari mu Bubiligi ubundi yenda ngo yageze muri Afurika ntabwo azaba afite ubushobozi bwo kwigaragaza icyarimwe ku isi yose atungutse azagenda azura abantu bo mu bice bitandukanye ariko ijwi rya Kristo natunguka ijwi rye ry'Imana abapfuye bose bari mu bituro bazaryumva kubera iki ko ni ijwi ry'umuremyi rizaba rifite ubukana bukomeye cyane ku buryo rizabasha kugera ahantu hose abantu bose bapfuye basinziriye nabo batemye nabo bagize gute bose rizongera ribasubiranye kuko ni ijwi rirema ijwi rya marayika ukomeye muri Bibiliya iyo bavuze marayika ukomeye ni Yesu Kristo ubundi baba bashaka kuvuga ni marayika Mikayeli ubundi bakamwita marayika w'Uwiteka Yesu Kristo rero ubwe uzabuje turakomeje mu cyigisho ngo mu bihe biheruka ahangaha bari badusabye gusoma amasomo atandukanye baratubwira ngo nicyo ayo masomo atubwira cyerekeranye n'imbaraga ishuka ya Satani ndetse n'uburyo akora ahangaha rero twari tumaze kubona yuko azashuka abantu akazura n'abapfuye mu by'ukuri afite ububasha bwo kubikora bwo kwigana ishusho y'umuntu wapfuye nk'uko yabigenje cya gihe igihe ashuka igihe umwami Sawuli yajyaga gushikisha ku umushitsikazi wa Endoro agashujya gushikisha umuhanuzi Samweli hari uwo yashikishije kuko aza mu ishusho ya Samweli ariko ntabwo ari Samweli kandi yaje avugana nawe mbega mu by'ukuri nk'ibya Samweli ariko mu by'ukuri ndetse amubwira n'ibizaba aramuhanurira aramubwira ati umva ejo wowe n'abahungu bawe ejo nk'iki gihe muzasanga ze Satani abasha guhanura ibintu bikaba yego Satani ashobora gutangaza ibintu kandi akabikora bikajya mu buryo uko Sawuli yagiye ku rugamba agwayo na ba Yonatani ndumva baraguye igihe kimwe nk'uko yangirwa Samweli yari yabivuze ariko ni Satani wari wabivuze ntitukajye dukangwa rero n'ubuhanuzi bwose tujya twumva muri iki gihe kumva ngo umupfumu runaka yahanuye ibintu ndetse bikanabaho ngo tugire ngo n'ubuhanuzi buvuye ku Mana cyangwa se ngo umubwiriza butumwa mu pasiteri umukozi w'Imana runaka yahanuye ibintu biraba ko nabo harimo bakoresha imyuka y'abadayimoni Satani akaba yabishyira mu bikorwa tukibwira ko ari ukuri ntabwo igitangaza kivuze ukuri mirakere ntabwo ari sinonime ya verite rwose icyo kintu tujye tubizirika ngo mu bihe biheruka Satani azakoresha ikinyoma cye giheruka bidatinze mu birere by'ijuru azaduka ibimenyetso bidasanzwe bigaragaza imbaraga z'abadayimoni zikora ibitangaza imyuka mibi y'abadayimoni izakwira hose mu bami bo mu isi no mu batuye isi kugira ngo ibashuke kandi bakururire gufatanya na Satani mu ntambara ye iheruka yo kurwanya leta y'ijuru ubwo iyo myuka mibi abategetsi n'abategekwa bazagwa muri ibyo bishuko abantu bazahaguruka ubwabo biyite Kristo
iyi myuka ngo izagenda itaruka nk'ibikeri, imyuka isa n'ibikeri, niko bayivuga mu gitabo cy'ibyahishuwe. Ese kuki bayizi ko ari imyuka imeze nk'ibikeri? Ni ukubera ko izagenda, urabona iki gikeri, uwitegereje igikeri uko gitaruka, ntabwo kigira icyerekezo wavuga ngo kiragenda umujyo umwe, kigwa hari ubundi kikagana imbere, ubundi ukabona gitarutse kigana iburyo, ubundi kigiye ibumoso, ubundi gisubiye inyuma. Ni uko nguko iyo myuka y'abadayimoni izaba itaruka hirya no hino ku isi, ikwira impande zose, iburyo, ibumoso, iburasirazuba, iburengerazuba, kwemeza abami n'abategetsi, abaperezida bo ku isi, kujya mu ntambara iheruka yo kurwanya Imana, ariyo yiswe Harimagedoni. Iyo myuka mibi rero, abategetsi n'abategekwa bazagwa muri ibyo bishuko. Abantu bazahaguruka ubwabo bite Kristo, basaba ikuzo no gusengwa bigenewe umucunguzi w'isi. Bazakora ibitangaza n'ibimenyetso bikomeye byo gukiza abarwayi, kandi bavuge ko bahawe ihishurirwa rivuye mu ijuru rihabanye n'ibyo ibyanditswe bihamya. Ngo azagira gutya, Kristo agire gutya, Satani ajyamye ati yose ntimwabimenye Badivantiste, ntabwo mwamenye yuko umunsi nawe uhinduye umunsi wo gusenga, nkawivana ku isabato nkawushyira kuwa mbere w'icyumweru, nkawushyira dimanshi. Bariya bakomeje kujya baruhuka dimanshi nibo bari mu kuri, niwo munsi nazutse urya amaze gupfa, ibintu byose byarahindutse. Uko niko azabigenza Yesu w'ikinyoma wo mu minsi y'imperuka. Igikorwa gihebuje ibindi mu bushukanyi bukomeye ni uko Satani rero ubwe azihindura nka Kristo. Ibyo nari maze kuvuga. Mu gihe kirekire itorero ryakomeje kwiringira ko Kristo azagaruka, akaba amizero yacu. Muri icyo gihe cyo gutegereza nibwo umushukanyi ukomeye aziyerekana ko ari we Kristo ugarutse. Ku mpande zose z'isi, Satani aziyereka abantu nk'umutware ukomeye ufite mu maso harabagirana, azihindura nk'umwana w'Imana uko Yohana yabyeretswe mu gitabo cy'ibyahishuwe. Wazagerageza kwigana kugaruka kwa Kristo kuriya kuvugwa muri Bibiliya, nawe azagerageza kubishushanya. Ibi rero Ellen White yarabitubwiye mu gitabo cy'Intambara Ikomeye, ipaji 436 na 437. Mu gusoza iki cyigisho cyacu, batubajije ngo kuki gusobanukirwa n'ukuri kwerekeranye n'uburyo Kristo azagaruka ndetse n'uko abapfuye bamera ari ingenzi cyane kugira ngo tutagwa mu gishuko. Ese kuki kubisobanukirwa neza, kubimenya neza ari ingenzi cyane kugira ngo tutazashuka? Ibi bintu tugomba kubizirikana, kuko ibi bigaragara n'uko abantu benshi n'uyu munsi wa none n'abakristo benshi abitwa abakristo batarabisobanukirwa, cyane cyane bijyanye n'abapfuye. Uko babaye babisobanukiwe, twakabaye tukibona mu itorero cyangwa se mu nsengero, igihe habaye ibyago, hari umwizera wasinziriye, ukumva abantu baravuze ngo rwose tuzakubona, ugiye aheza, uzadutahiriza abandi bo mu muryango, ubadusuhurize, cyangwa se umubyeyi wacu araruhutse, n'andi magambo umubyeyi wacu aratureba aranezerewe. Ese uwapfuye aranezerwa? Bibiliya iravuga ngo urwango rwabo, urukundo rwabo, byose amarangamutima yabo byose biba birangiye, nta na kimwe gikomeza iyo umuntu yapfuye. Nta kunezerwa rero, nta no kwishima. Iyo tujya kuvuga rero ngo umuntu igihe umuntu yapfuye tukavuga ngo baranezerewe, ntabwo banezerewe rwose, kuko nazi ibyo kunezerwa ibyo ari byo. Ngaho musubize iki kibazo, kuki gusobanukirwa n'ukuri kwerekeranye n'uburyo Kristo azagaruka ndetse n'uko bapfuye bamera, ibi bintu ari ingenzi cyane kugira ngo tutagwa mu gishuko. Murakoze cyane. Mwanya ni uwanyu. Mbese twajyanaga? Yego. Nabibonye Claudine yarafunguye na mama Larissa, bane mutubwire. Ntabwo turi kukumva Andréane.
muri kunyumva? Oya, na ubu noneho turakumvise. Nagomba kuvuga harya? Njye mfite ikibazo, Twabonye wafunguye mikoro tugira ngo urashaka kuvuga. ese yafunguye yababa we? Oya, ariko ndafite ikibazo nza kubaza. Ngaho kibaza, umwanya ni uyu. Ikino cyigisho twize nubwo naje natinze, ese nigeze mfunga mikorofone. Mperutse kuganira n'umu mama w'umwizera wacu, ambwira ko ajya asengana n'abapantekote. Yambwira ko batangiye gusengana nyine kwa kundi urumva, iyo umuntu muturanye, umuntu inshuti yawe, yo gusengana n'umuntu mu rindi dini biroroshye. Umuntu mu rindi dini aje kugusura ati dusenge, umuntu mu rindi dini akunda kukugenderera, akunda gusenga, mushobora kurangiza. Ntabwo nabitindaho cyane kuko niba ntawe mfite, nibaza ko uramutse uturanye n'umuntu mu rindi dini gusengana bishoboka. Batangiye kujya basengana, noneho ngo si umwe si babiri, ngo akajya ngo akajya amubwira ibintu bizamubaho, kandi anyemeza ko ngo iyo asenze hari igihe ngo ibyo bintu amubwira, mbese kwa kundi umubwira ngo wowe ngo dore ngo bya bindi by'abantu bavuga ku muntu ngo bizagenda bityo, bizagenda bityo. Rero njya mbitindaho kuko icyo gihe naramubwiye nti ngewe ntabwo mbona impamvu tugomba kumenya ibintu bizatubaho mu minsi iri imbere, kuko tu Imana muri gahunda tutagomba kuyimenya, nyine ntabwo twakagombye kuyimenya. Simbona ukuntu ushobora gushimishwa n'umuntu dusenga nakambwira ngo umwaka utaha sasasa umwana wawe sasasa, ntabwo ibyo ngiye ndumva ntabyemeye. Umudamu arambwira ati bariya abantu rwose ati ni abantu b'Imana, ataba yabibonye ati kandi hari ibyo yambwiye nabonye, ati rero ati kubera iki mutakwemera ko bo ari abantu b'abanyamasengesho, ati none se kuki mwumva ko abadivantisi aribo gusa b'abanyamasengesho, ati se n'abadivantisi dufite bakora ibyaha ari n'ababwiriza bajya hariya ku ruhimbi, nuko tubitindaho gutyo. Ntabwo ariko byamera kose niyo mumadivantisi aba ari mwe aba bantu bavuga bakora ibyaha, ntabwo bihindura, ntacyo bihindura kuri abo bantu musengana. Ngo barasenga ngo yagera azamu hagati akerekwa akamwerekwaho ibintu ngo we bizagenda bitya na bitya na bitya na bitya. Noneho nyine turabiganiraho gutyo birangira ntacyo twemeje, mvuga nti nzabaza ibyo bintu uko bimeze. Nuko none nari mpuje no kuki cyigisho mukigishije, birashimye cyane rwose kuko nitwongeye kuganira nzabona icyo mubwira. Kandi abizera bacu basengana n'abo bantu ni benshi, bagenda babwira ngo bizagenda bityo na bityo. Ibi rero birerekana ko cya kibazo ni nkaho mu by'ukuri ushubije kiriya kibazo batubajije. Ni kuki kumenya ukuri, gusobanukirwa n'ukuri kwerekeranye n'uburyo Kristo azagaruka ndetse n'uko abapfuye bamera ari ingenzi cyane kugira ngo tutagwa mu gishuko. Aho ngaho ni nkaho ushubije ikivuga ngo kuki kumenya ukuri kwa Bibiliya ari ingenzi cyane kuko bituma umuntu atagwa mu bishuko, nubwo yenda atari ibijyanye no kugaruka kwa Kristo, ariko ibyo biriya byo guhanura byo kubwira abantu ibizababaho kandi bisaba ko bikaba umuntu aba asobanukiwe na Bibiliya, kuko na Satani afite ubushobozi bwo kugira ibyo atangaza. ariko se koko buriya bushobozi abuvanaye kucyo bufite gusa bikabije koko buriya Satani ni marayika, yababa we kubona koko ni marayika waguye, afite imbaraga zirenze izacu. None se wowe ntushobora kwicara ukareba uko ibintu bimeze witegereza ukabona ibintu bigiye kuzabaho, uti ibi bintu nkurikije uko mbibona ikizakurikiraho ni iki? Ntushobora kwitegereza umwana ukareba imyitwarire ye ukavuga uti uyu nguyu azarangira atya, amaherezo ye azabaye, kandi bikazaba gutyo. Noneho wowe uri umuntu, ibaze rero noneho marayika Satani bari abantu ariko barakabije bavuga ibintu dufite abizera bacu benshi basengana nabo bakabyemera. Nigeze kumva icyigisho cya itonde w'amabwiriza ra
amabwiriza abyigishijeho njye avuga ko si umubwiriza none ibi bintu arimo kuvuga ni ibiki ntabwo kumbi nibyo njye nari ntarabimenya ko umudamu yari ataranganiriza uriya mubwiriza witwa ntabwo nibuka neza izina rye ariko yarabibwirije arabivugaho cyane ukuntu abadamu bagenda mu bintu byo kuraguza no kubaza no kugira ngo utere baba utera agahinda noneho yarambwiye rero ngo yarambwiye gukira ko nabyibagiwe yarambwiye yarambwiye ngo bariya bantu ngo none se ngo ntabwo uzi yuko ngo hari abantu bo mu yandi madini ngo Imana irinde mu madini yabo nabwiye nti se uwo muntu niba amusenda ni uko yamubwiye ukuri kuki atakwakira ngo aze noneho ahubwo aze mu singani ngo urumva ngo ntabwo yahita abyumva aka kanya ntabwo arimo guhita abyumva kandi murimo urasengana akaguhanurira none se kugira ngo abyumve ko mu mwanya w'imyaka ibiri umubwiriza ntabwo abwiriza umunsi umwe wazanye umushyitsi agahita yihana none uwo muntu musengana mukamumaza umwaka musengana ntabwo arumva ubutumwa ibyo uko wamwigishije ukuri ijambo ry'imana ngo abe yarabyakira aze musengane none nawe urimo uravuga ngo imana imurindiye muri ayo madini imana ibasha kuba iharindiye abataramenya ukuri none se nk'uwo musengana amenya ukuri imana iracyahamurindiye akaba agumayo arimo aguhanurira kuzageza ryari nicyo yarakimbwiye ngo imana ibarindiye mu madini yawe ndumva ngibyo uko bimeze ari pasiteri ahubwo pasiteri rwose uzategura icyigisho kuri icyo kintu nk'ubu ngubu ufite icyigisho nicyo namupasa kikamufasha kuko abantu benshi bimeze abantu benshi basigara n'abapanda kuko tiba bakabahanurira bakababwira nyoko bukwe ibiki bya bindi byose nyine urakoze cyane niyo mpamvu nyine bibiri tubwira ko akenshi tugomba kwirinda ntabwo ari bibi kuba wasengana n'umuntu wo muri indi dini ariko iyo bigize akamenyero ko ari we muntu ufatanya gahunda zo gusenga akenshi ashobora kugutwara rwose hari undi muntu wagira icyo avuga Ese umuntu yego yakora yareka gusengana nawe yego yego mama Larissa umuntu yareka se gusengana nawe yabigenza se ati none si ibyo bintu byo kwerekwa akakubwira ibizakubaho akakubwira abanzi bawe akakubwira abagukunda n'abagira bate ibyo bintu pasiteri ni ibiki kuko bidusobanuye neza rwose njye ntabwo ndabyumva kuki abivuga bikabaho wenda akakubwira ati ejo uzahura n'umuntu agusuhuze muhuri hariya hepfo y'umuhanda bikaba urabizi ibiki biriya satani yaba afite ntabwo satani afite abakozi kandi iyo abatumye kandi arongoreye iyo abatumye niba ari amafaranga bibye aho bayahisha arahazi kubwira ngo amafaranga ngo ingungurangendo yasanga hariya ni uko uwo yatumye daburo naho yaheje yahabonye kukubwira ngo kanakuriye n'ukuroga koko ngo bizagenda bityo ni uko azi ko we azabikora kandi umukozi we yatumye azi naho ari bushyire ibyo yamubwiye ibyo ntabwo rero ari igitangaza ntabwo ntabwo ari igitangaza rwo none se ni uribwira yuko se buri kintu cyose gikorwa ku isi satani niba kinyuranyije n'ibyo satani niba ari icya satani aza aho kiri aza aho icyaha wakoze buri kintu cyose azi uko cyatangiye n'uko kimeze n'icyo na purani izakorwa arayizi none se satani yabwirwa iki ko ejo nzakora agisida y'imodoka ni uko azi ko azayiguteza awe none ntabwo ndabyumva neza ntabwo bishoboka njyewe ahubwo abwiwe n'iki ko ejo nzatwara imodoka none se ntabwo agutegera ku byo uri gukora ubwo se nta gahunda ufite uvuga uti ejo nzajya hano wibwire ko kuko atagukurikira wageze ngo ntabe iruhande rwawe nawe muzadukoreho icyigisho ntabwo tubyumva muzadukoreho icyigisho mama Larissa ntabwo wigeze usoma igitekerezo cya Ahabu Ahabu uburyo ngo harya ni abadayimoni umwuka umwo iti nzamwoshyoshya mujyane ku rugamba niba ari Ahabu sinzi umwami umwe mu bami ba Isirayeli ndi bwo wushyoye ngo
ahubwo iyi pasto ndagira ngo nanjye aho ngaho simpasobanukirwa. Haravuga ngo nabonye ngo marayika ngo mubi ahagaze imbere y'Uwiteka, aravuga ngo ndagenda mwoshyushye mujyane. Arega ku Uwiteka atoshya ubwo marayika uwo mubi kandi inindi byagenze bite aho ngaho? Ntabwo kugeza ubu sindasobanukirwa. Memu ni rukanga ni ntuza na marayika mubi si ubundi rwose, undi utari Satani nindi? Ubwo ni Satani wavuze ko none se Satani yahagaze imbere y'Uwiteka ate ku ngo? Aho niho hari ikibazo, ni uko yenda byadusaba kwiga, yadusaba kwiga iriya text cyangwa se iriya somo uburyo bwimbitse, ariko tugendeye kubigaragarira ku maso. Ahabu yari yaragejeje kuri cyangwa se yenda tuvuge ko yenda ari igishushanyo mbonera, ni nkaho ni nk'ahandi avuga ngo mbona imyuka ngo numva imyuka ingwa itaka. Oya, iriya yo ni imyuka yabishwe, imyuka yabishwe isaba ngo ayi mwami w'ukuri uzageza ryari? Ariko ntabwo ari imyuka nyamyuka, ntibigeze itaka. Ariko ikigaragara cyo ni kimwe, ni uko abadayimoni Satani ntabwo abasha gusoma ibitekerezo byacu. Satani icyo akora ni iki? N'ejo twarabivuze mu cyigisho cy'ejo, icyo Satani abasha gukoresha asoma, ahubwo areba ibyo uri kureba cyangwa se ibyo uherereyemo akareba. Ni tuvuga tuyu muntu niba ari kureba televiziyo, reka mushuke mpereye ku byo ari kureba, mwongorere. Icyo akora arakongorera, ntashobora kumenya icyo utekereza, iryo banga Imana yari imwimye, ariko ashobora kukuganisha ku byo ukwiriye gutekerezaho. Kuko aba tugenda iruhande nk'uko na marayika w'Imana tugenda iruhande akongorera ibyo ugomba gukora mu ijwi rye, ntitumubona ariko ijwi rye riravuga tukabyumva. Ireba biriya, urabona ariya mafaranga bataye hariya, ariya mafaranga buriya ntiwayitwarira buriya mu by'ukuri. Ibintu ni uko abantu bajya kwiba, dore bararangaye winayasubiza ubwo yabonye wiyasubiza, dore uranakenye igende cyane akaguha impamvu ati wari uyabonye uyababaye, n'Imana yaguhaye. Nuko rero yocyokeje Ahabu amujyana ku rugamba, kuko ubundi Ahabu mu by'ukuri yari yarasuzuguye Uwiteka, aragejeje kure, n'ubundi ageze aho kurimburwa, agena gucirwa Uwiteka. Imana imuha ari igihe Satani ajya abigikoresho, Imana ikamurika. Noneho rero njye mfite akandi kabazo pastor. Njyewe rwose uzi ko ari iwacu ni mu Kidive pe, twajyaga dukurikira tukiga tukajya kubwiriza tukambega ku buryo wumva Bibiliya ari cyo kintu kikubamo. Nize twize ibintu uriya muhanuzi Ellen White kera tukiri abana batoya, ndabyibuka muri 72, 73, 75 kugeza 78, noneho muri za 77 imaze kurangiza 78, narota ikintu nkacyandika, nkarota ikintu nkacyandika mu gitabo. Me ibintu narose presque byose nyuma y'imyaka nk'icumi n'itanu nkabibona nyirizina. Yewe kugeza n'ejo bundi muri za 83, 83, 83 ndota ikintu nkakibona. Ubwo eske ni uretse ko ubu ngubu ntabwo nyirota, sinzi impamvu josepa aho imbaraga aho yagiye nawo maze ibyo byo mbisobanure. Ubwo ntugisinzira cyane, ubwo ntukigira ibitotsi biri pofo byimbitse cyane, niyo mpamvu ubwo kera wasinziraga cyane bigatuma urota. None icyo narose nyuma y'imyaka ingahe? Nana cyanditse nyuma y'imyaka itanu, itatu, kuva ku myaka itatu, ibiri, kugeza yewe hari n'icyasohoye nyuma y'imyaka cumi n'ingahe n'ine.
nabo abantu bari kuri baranakinyibutsa njya kureba mu ikaye aho nacyanditse nsanga koko nicyo ese hari abantu baruta ibintu nyine ukabibona dongo rero ubwo iyo mbaraga yo niyigiye ku buryo ubwo njyewe na rimwe na rimwe abantu kuvuga ngo ikintu yenda bakeretswe cyangwa cyagenze gite rimwe na rimwe sinzi hari abakabya cyangwa birunduriye mu mbaraga za Satani hakaba n'ibindi bishobora kuza bitewe n'uko yenda Imana ishaka kugukoresha cyangwa se bitewe na connaissance zawe sinzi mbega ubwo njye naheze murungabanga none se tuvuye mu by'abasenga abandi bantu basanzwe ko bavuga ibintu bikaba ibyo ni ibiki kurota ni ibintu bisanzwe kurota ni ibintu bisanzwe kandi kuva na kera bibiliya irabyerekana ko imana yarabibwiye n'abisiraheli ko izavukanira n'abantu mu nzozi nijye ishaka gutanga ubutumwa mu nzozi mu mayerekwa izabikora ibyo bintu rero ntabwo byarangiye kimwe nuko n'umwuka w'ubuhanuzi utarangiranye n'abahanuzi ba kera umwuka w'ubuhanuzi wagenda gusigara uko umwe yagendaga impano ya gihanuzi yarayisigaga ntabwo warangiranye na Yeremiya na Daniyeli na Ezekiyeli oya tubona ahantu Eliya ajya kugenda agasigira Elisa umwitero we byerekana yuko impano ya gihanuzi yari isigaye yamusigiye na leadership niyo umusononi rero n'umwitero ry'Imana umwuka w'ubuhanuzi uracyahari kandi no kurota uyu munsi wa none biracyakorwa n'abana b'Imana Imana ijya iduha ubutumwa mu nzozi ahubwo irabuduha ntitubumenye ahubwo wunyigishije akantu keza ko kwandika ibintu umuntu arose kugira ngo azategereze arebe n'igusohora kwabyo kuko akenshi hari igihe biba ntitubisobanukirwe ariko hari abantu rero babigira umwuga ubundi umuntu arota atari ku bushake birizana ariko noneho iyo umuntu ahora akubwira gutya ati nzakurotera nzaguhanurira nzagira nya byerekana ko ari iyindi mbaraga atari imbaraga yo mu ijuru ibikora kuko na Satani nawe abasha kugira gute kugira ibyo ahanura nk'uko twagiye tubibona ariko hari abahanuzi bahanura batari abanyamasengesho hari abahanuzi bahanura ibintu bikabaho yenda na kera ari ab'Imana n'abatari ab'Imana twabibonye ko na Satani abasha guhanura ibintu bikabaho rwose n'abapfumu bashobora kubivuga bikazabaho kuko Satani ari yaranje agakora ibishoboka byose ibyo bintu bikazabaho ariko ubuhanuzi bwa Satani bushobora kuburizwamo no gusenga abantu basenze bishobora kuburizwamo izo mbaraga ze zikazaburizwamo ibyo bintu ntibikunde kimwe nuko n'ubuhanuzi bw'Imana hari ubu buhanuzi buba buri kondisiyoneri ni ukuvuga ngo hari ubuhanuzi buba bushobora guhinduka kandi bwaratangajwe twabibona nko ku gihe kinini we abantu bari barabwiye ko bazarimbuka mu minsi 40 ariko bihannye ntibarimbuka twabibona nko ku gihe cya Hezekiya yari yabwiwe ko agiye gupfa ariko asenze yihannye atakiwe Uwiteka yongererwa imyaka 15 hari ubuhanuzi Imana yatangaga cyangwa se yagiye itanga bufite kondisiyo ishobora gutuma bwahinduka hari ikintu cyakorwa bugahinduka ubwa Satani bwo rero bwose Imana ishobora kubuzimya igihe abantu basenze ariko igihe abantu bakomeje kwitwara uko bishakiye Satani arabayobora nyine bakabifata ko ari ukuri kandi mu by'ukuri ruri ari uri kubahanurira reka dusoreza aha ngaha burije tuzasubira icyigisho kuri ibyo bintu pasiteri kuko birakabije murakoze cyane reka dusabe umuntu adusengere tuzakomeza kugenda tubyiga kamanzi uratwumva ngo dusengere turasaba umuntu udukurikiye kuri YouTube kugira ngo uzatange igitekerezo cyawe cyangwa se inyunganizi yawe muri comment hasi turagutegereje kamanzi Feli arrête. Ok, reka twumve Neri adusengere. Inganze. Basabye kamanzi turamubura dusaba Neri nawe turamubuze oya genda hari nuko ekuteri ibanza kumera nk'iyibrotse muranyumva yego turakumva okay.
ndeke twicishe bugufi dusenge Imana. Uri uwera, Mwami Imana isumba byose, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Uwiteka, turi imbere yawe muri iri joro tugushimira icyigisho cyiza umaze kutugezaho, tunagusaba tugutakambira Mwami, ubwo turi muri iyi si y'urujijo kandi rukabije, ujye udusanga, ube ari wo twigisha, ube ari wo udusobanurira, duhe kurushaho kumva ijambo ryawe no kurisobanukirwa nk'uko bikwiye. Umwanzi Satani ntakatwibe intekerezo atuyobya. Batubwiye ngo nta kizakora utabanje kumenyesha abana bawe, ujye uduha kumva ijambo ryawe no kurisobanukirwa kandi tumenye ijwi ryawe, kuko intama zose zimenya ijwi rya shebuja. Mwami wacu, natwe tumenye ijambo ryawe, tumenye ijwi ryawe, tujye tubasha kumva, tumenye aho uvuze, tumenye n'aho umwanzi avuze, tubashe kumenya gutandukanya amajwi yombi. Ntituzayobe Mwami ngo umuhati wacu uzaba ubu busa. Ngwino uturinde muri iri joro, abari ku manywa ubane nabo, ababo twabashije kubana uduhane umugisha wawe, kandi abatabashije kuboneka Mwami kubera impamvu zitandukanye ubagirire neza. Twese hamwe imitima yacu irushaho guhurizwa imbere yawe, kandi uzaba ugarutse dawe, tuzishimire kugusanganira twese. Ngaho reka ubuntu bwawe n'amahoro biba kuri twe, ibi byigisho bijye bitubera umugisha, bitubere umuyobozi n'ejo Mwami nitugirirwa amahirwe yo kongera kugera muri aya masaha meza, uzaduhe gushima izina ryawe. Ngaho reka ibishaka n'ibyo ushima byo bibaho, yambaje mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu. Amen. Amen. Murakoze cyane, murakoze Neri, mwakoze mwese abo twabanye. Ejo mu gahunda y'ejo, reka mbabwire uko bimeze tumaze guhagarika